Imana yacu ni nziza, Imana yacu irakomeye, ni Imana ifite imbaraga kandi ni Imana yo kwizerwa, ni Imana yera kandi ni Imana ikiranuka, ni Imana izi byose, ni Imana iturinda twese kandi mu bumana bwayo ni Imana ijya ivubira imvura ababi n'abeza. Kandi ni Imana y'inyembabazi, Imana ihorana imbabazi ibihe byose kuko ari Imana idakiranirwa. Ni Imana rero, ni Imana y'inyangamugayo, ni Imana izi byose. Jambo ry'Imana rimbwira neza ngo ibyo yibwira kutugirira ni byiza ntabwo ari ibibi. Iby'Imana yibwira kugirira abana bayo ni byiza ntabwo ari ibibi. Imana rero igufashe kandi Imana twese ijya irkwitaho itabitewe yuko twakoze imirimo myiza myinshi, ahubwo ibitewe nuko idukunda. Imana yacu rero ni urukundo kandi Imana yacu ni inyembaraga nyinshi cyane. Tubanje kubasuhuza mwe mudukurikira umunsi ku munsi, dukunda kubifuriza ibihe byose amahoro n'imigisha bituruka ku Mwami Imana. Mbese muraho neza? Muraho muri amahoro? Nizere ko ababa barwaye, ababa bafite intambara z'uburyo butandukanye kandi mu buryo bwinshi, abantu dushobora kubabara, abantu dushobora kubabazwa, ariko uyu munsi wa none cyangwa uyu mwanya nje kukubwira ngo ibyo ngibyo byose uri guhura nabyo ntabwo ari ibyo kukwica. Humura, humura, komera, Imana iragukunda. Uko yari iri kera n'uyu munsi niko ikiri. Uko yakoraga ibikomeye n'uyu munsi iracyafite imbaraga zo kubikora. Rero witinyishwa n'ibyo uri guhura nabyo, witinyishwa n'intambara zitandukanye uri guhura nazo. Imana iracyagukunda kandi Imana iracyagufitiye icyizere. Nyemerera rero dusenge isengesho rigufiya kugira ngo turusheho kuganira ku by'Imana yashyize ku mutima. Mana Data wa twese, ndagushimiye, mpimbaje izina rye kuri Imana ikomeye, mpimbaje izina rye kubanyumva mu izina rya Yesu. Ndasenze kugira ngo buri wese unyumva nk'uko Mwami buri wese umuzi. Birashoboka ko hari abafite ibibazo by'uburyo butandukanye bitari bimwe, ariko bigaragarize ikiganza cyawe kigaragare ku buzima bwabo. Umwanya tumarana kumva icyo uvugana natwe binyuze mu ijambo ryawe ntaba ari rwe Mwami, ahubwo izina ryawe ari ryo rihabwa icyubahiro, kandi ijambo ryawe ryongere rihumurize imitima, rikiza abarwayi. Izina rye rihimbazwe kandi rishyirwe hejuru. Ni mu izina rya Yesu Kristo mbisabye nizeye, amen. Haleluya, haleluya. Turabiyegereje mu izina rya Yesu Kristo, kandi dukomeza kubabwira ko Imana uko yari iri kera n'uyu munsi niko ikiri. Uko Imana yahozeho kera, uko yakoraga ibikomeye, uko cya gihe yagukoreye ibikomeye, n'uyu munsi iracyabikora. N'uyu munsi iracyafite imbaraga, n'uyu munsi iracyariyo kwizerwa. Rero ahangaha ni ku Rurembo TV, tuganira ibintu bitandukanye, ari ijambo ry'Imana, ari ibiganiro byubaka umuryango, ari ibiganiro bigendanye n'iterambere. Ibyo byose tubibagezaho. Hanyuma birashoboka ko ari ubwa mbere tuguhaye ikaze, birashoboka kandi ko usanzwe udukurikirana umunsi ku munsi. Nawe turagushimiye ko utuba hafi ibihe byose. Kandi nanone reka nkwisabira ikintu kimwe, wakanda subscribe ahantu handitse amagambo yanditseho subscribe. Numara gukanda subscribe zawugize neza, hanyuma wakora n'igikorwa cyo gukanda ahantu handitse like, nabwo uzabukoze. Usharinge mu yandi magurupe atandukanye cyangwa ku bavandimwe bawe batandukanye, nabwo dufatanye gukomeza gusakaza ubu butumwa bwiza. Imana rero ibiteho kandi Imana ibahereze umugisha. Rero nje kuganira namwe ijambo ry'Imana. Murabizi ko ijambo ry'Imana ari ukuri
kandi ijambo ry'Imana ni ubuzima. Uwaryizeye cyangwa uryiringiye ntabwo azigera akorwa n'isoni. Uwizeye Uwiteka Imana ntabwo azigera amwara. Uwizeye Uwiteka Imana abona kugira neza kw'Imana. Imana rero ifite imbaraga kandi Imana ifite ubushobozi bwinshi. Nanone ijambo cyangwa intego y'ijambo nje kuganira nawe ntabwo ndi kure yo gushima Imana. Turi gushima Imana. Tuje kukubwira ijambo ryerekeranye no gushima Imana kandi riguhumuriza. Ni ijambo riguhumuriza ariko rishingiye kukubwira ngo tekereza amezi arangiye. Tekereze uburyo wasoje umwaka 2024 uyinjira mu 2025, utekerezaho ibihe bigeze uyu munsi. Ibihaho bigeze uyu munsi, uyu munsi wa none tumaze amezi turi gusatira gusoza turi mu kwa 11 uyu munsi wa none. Urumva ko Imana mu mezi ashize Imana yakubereye maso. Imana yarigaragaje ku buzima bwawe. Rero ni igihe cyawe cyo gusubiza amaso inyuma. Nubwo wahuye n'ibikugoye, birashoboka pe. Wagiye uhura n'ibikunaniza, wagiye uhura n'uburwayi, wagiye uhura n'ubukene, wagiye uhura n'izindi ntambara, kubura abawe wakundaga, wagiye uhura n'ibintu byinshi byashoboraga gutuma uva mu buzima nawe. Wagiye uhura n'ibintu byinshi byari gutuma uyu munsi utakiriho. Ibyo byose rero ndagira ngo ubitekerezeho. Ndagira ngo utekereze urukundo rw'Imana. Tekereza ku rukundo rw'Imana. Tekereza ku neza y'Imana. Tekereza uburyo Imana yagiye kubera amaso. Bitume wumva neza agaciro Imana yaguhaye. Wumve uburinzi Imana yaguhaye. Tekereza ko ari abo mwakoranaga uyu munsi batakiriho. Tekereza ko hari inshuti zawe wabuze. Tekereza ko hari abo mwasenganaga uyu munsi mutakiri kumwe bapfuye. Tekereza urwo rukundo rw'Imana. Tekereza ko hari n'abandi bari mu bitaro bitandukanye bagiye bahura n'amagisida atandukanye. Tekereza ibyo byose bitume utekereza kuri rwa rukundo rw'Imana. Ndagira ngo utangire utekereze ko ugiye gusoza umwaka wa 2025. Utangire nanone usubiza amaso inyuma urebe mbese ntabyo wegeze uhigira Imana utayiguye. Byose usubiza amaso inyuma urebe mu migambi yawe wari ufite utangira umwaka wayigezeho. Ibyo byose iyo ubitekereje neza bituma urushaho gukunda Imana, bituma urushaho kuragiza Imana n'ibindi byakunaniye, kuko Imana ni nyembaraga kandi ngiye kubwira ko Imana ihari kugira ngo ifatanye nawe, igufashe mu byo wifuza kugeraho bisigaye mw'iyi minsi dusigaje yo gusoza umwaka. Rero ni iby'igiciro, ni iby'igikundiro k'Imana yatugiriye neza kandi Imana ikaba yaragiye iturengera. Reka dusangire ijambo ry'Imana dusanga muri Yesaya 43 cya 43 umurongo wa 18. Ntabwo dusoma ijambo rirerire, turasoma ijambo rigufiya kandi uyu mwanya w'ikiganiro ntabwo uri burambirane, urikurikire. Ni ijambo rigufi rwose, ntabwo ndi bubatindire mu izina rya Yesu. 43:18 Yesaya. Ibya kera ntimubyibuke kandi byashize mwe kubyitaho. Dore ngiye gukora ikintu gishya, ubu ko kigiye kwaduka ntimuzakimenya. Nzaharura inzira mu butayu, ntembesha imigezi mu kidaturwa. Amena. Haleluya, haleluya. Iri ni ijambo ry'Imana. Imana yanshize ku mutima. Ni ijambo ry'Imana rizima kandi ni ijambo ry'Imana rifite imbaraga. Iri jambo ry'Imana iyo urisomye neza usanga ari isezerano Imana riri gusezeranya Abayisiraheli, ibabwira ko uburyo bazacungurwa. Abayisiraheli bagiye bahura n'intambara zitandukanye, bagiye bahura no gukoreshwa imirimo y'uburetwa mu gihugu cya Egiputa,
bagiye bahura n'itotezwa rikomeye, ariko ahangaha Imana yari iri kubahumuriza. Ariko ndagira ngo tubikure kw'aba Bayisiraheli, nawe niba wizera Imana, nawe niba uri mu masezerano y'Imana, nawe niba umaze iminsi ugendana n'Imana, niweho ijambo ry'Imana iri kubwira uyu munsi. Uyu munsi wa none urumaze iminsi uhura n'ibibazo bitandukanye. Wenda wabyinjiranye mu uyu mwaka wa 2024 turi gusatira gusoza. Wahuye n'uburwayi bukomeye, wahuye n'ibindi bigeragezo by'uburyo butandukanye bitari bimwe nk'uko buri wese afite icyo yagiye ahura nacyo kimunaniza. Birashoboka ko rero hari byinshi byagiye bikunaniza, hari byinshi byagiye bigukomerera, hari byinshi wagiye utekereza ndetse ukabiburira igisubizo. Haleluya! Ariko Uwiteka Imana Nyiringabo kandi Uwiteka Imana Nyiribihe ari kukubwira ngo ibya kera ntubyibuke. Haleluya! Kuko ari Imana ifite imbaraga, ni Imana iri kuvugana nawe. Weho warubabaye, weho wari ufite agahinda mu mutima, weho wumvaga nta butabazi, weho wumvaga umwaka ugiye kurangira ukiri mu ibyo bigeragezo, weho wumvaga ucitse intege, weho wumvaga Imana ikuri kure, nje kukubwira ngo ibya kera we kubyibuka. Haleluya! Ibya kera bituma nukomeza utekereza ku bigeragezo wagiye uhura nabyo, biratuma utakaza ubusabane bwawe n'Imana, kandi biratuma wumva we muri weho urahera ku maganya y'ibyagiye bikubaho, bituma utabonera umwanya Imana. Imana itugirire neza kandi Imana ikwiteho. Uwiteka Imana ari kuvugana nawe. Ibya kera, hari ibya kera wanyuzemo, hari ibya kera ejo, hari ibyejo wanyuzemo ejo hashize, hari ibyejo bundi wanyuzemo, hari ibyo mu kwezi kwashize wanyuzemo, hari iby'umwaka washize wanyuzemo, hari ibikomere ubana nabyo. Uwiteka Imana Nyiringabo ari kukubwira ngo ibya kera ntubyibuke. Haleluya, haleluya! Ibya kera ntubyibuke, kwe kubyitaho. Ijambo ry'Imana yakubwiye ngo Uwiteka Imana agiye gukora ikintu gishya ku buzima bwawe. Hari ikintu gishya Uwiteka Imana agiye kurema ku buzima bwawe. Umve wa mumama unyumva, umve wa mugabo we, wa musore we, wa rubyiruko we, ku cyiciro cyose uriho, Uwiteka Imana ari kukubwira ngo agiye gukora ikintu gishya. Ibagirwa ibya kera, ibagirwa ibyakuremereye byose, kuko Uwiteka agiye gukora amateka mashya. Uwiteka araje agiye gukora ikintu gishya ku buzima bwawe. Uwiteka araje agiye kukuremera amashimwe. Ahari umubabaro ahazanye ibyishimo. Akira ibyishimo, akira amahoro, akira ibyiringiro, akira gukomera. Haleluya! Imana nishimwe. Uwiteka Imana agiye gukora ikintu gishya ku buzima bwawe. Ubuzima wari umaze nk'iminsi bwari bukugoye, ubuzima wari umaze nk'iminsi bwari bukunanije, wumvaga intege ntazo, ariko haracyariho ibyiringiro. Nubwo igiti cyatemwa cyakongera kigashibuka. Uwiteka Imana aharuye inzira. Uwiteka Imana akora ibikomeye. Hahandi wabonaga nta nzira, Uwiteka Imana ashyizeho inzira. Kuko ijambo ry'Imana atubwiye ngo azaharura inzira mu butayu. Haleluya! Hahandi utari uri kubona ibisubizo, Uwiteka haharuye inzira. Hahandi uri kubona ibigeragezo, Uwiteka ashyize ibisubizo. Haleluya! Ibyo byose birashoboka kuko ari Uwiteka ubivuze. Ni ijambo ry'Imana.
ni ijambo rikomeye, ni ijambo ritanga ubuzima. Aho utari ufite ubuzima ni wakira ubuzima bwo mu Mana. Aho utari ufite ibyiringiro ni wakira ibyiringiro. Akira gukomera. We wumvaga bigoye, we wumvaga nta nzira, haleluya, Uwiteka Imana gushireho inzira. Imana nishimwe. We wari waratawe, wari warabuze icyerekezo, watawe n'imiryango, watawe n'abavandimwe, ariko Uwiteka Imana aremye ikintu gishya. Abari barakwanze barakugarukiye, haleluya. Abari baragushyize ku ruhande barakugaruye, baraje, baragupfukamiye kubera yuko baguhemukiye. Imana nishimwe, kandi Imana ikugirire neza, Imana ikwiteho, haleluya, haleluya. Uwiteka Imana aremye ikintu gishya ku buzima bwawe, kandi ahatari hari inzira ahashyize inzira. Umve wa mukobwa, we wumvaga bigoye, we wumvaga nta cyerekezo cy'ubuzima, we wumvaga no gushaka bitazashoboka, Uwiteka Imana aremye ikintu gishya ku buzima bwawe. Umve nawe wa musore we wumvaga nta kigenda, we wumvaga nta bushobozi uzegera unabona, we wumvaga utazaba umugabo nk'abandi, Uwiteka Imana aremye ikintu gishya ku buzima bwawe. Umve wabuze urubyaro, Uwiteka Imana aremye ikintu gishya ku buzima bwawe. Aho bitashobokaga, Uwiteka Imana aciye inzira, hari ubutayu, Uwiteka Imana aremye inzira nshya, ahashyize inzira, aremye igitangaza gikomeye. We wari ubuze amahoro, Uwiteka Imana aravugana nawe, karemye ikintu gishya ku buzima bwawe. Imana y'amahoro ibahereza umugisha, kandi Imana y'amahoro ibiteho. Imana y'amahoro ibahe kwizera iri jambo, kwizera ya magambo, kwizera ubutumwa, kuko ni Imana ivuganye nawe. Weho uzumva iyi video, wowe uzumva ubu buhanuzi, Uwiteka Imana bane nawe kandi busohore ku buzima bwawe. Imana iguhereza umugisha, kandi Imana y'amahoro ikwiteho, iguhereze ibyo umutima wawe wifuza. Imana yacu rero iguhereza umugisha. Reka weho warucitse intege, we wumvaga nta buzima, reka dusenga n'Imana, kandi Imana irakugirira neza mu izina rya Yesu. Uruwera wa Isiraheli, uri Imana ikomeye, uri Imana y'amahoro, uri Imana idahinduka, uri Imana nyamana, uri Imana ikwitaho ku manywa na nijoro. Uwiteka we, iyo turyamye dusinziriye, Mwami ntago tuba tuzi iyo turi, iyo ubu tureba, ariko ukaturengera Mwami uko bwije uko bukeye. Izina ryawe nirihimbazwe, Uwiteka Mana nyiribihe. Mwami iri jambo ryawe, Mwami maze kuganira n'abakurikiranye Mwami iyi video, mu izina rya Yesu ndasenze mu mbaraga zikomeye zawe, kugira ngo ikiganza cyawe kibagireho, kandi imbaraga zawe, kuko watubwiye ngo nimuze mwese abarushye n'abaremerewe tugusange aho uri uraturuhura. Mwami reka uruhura imitima y'abari bababaye, reka uruhura imitima y'abari baruhijwe, reka uruhura imitima y'abari bacitse intege. Ubiteho Mwami, ubagirire neza, wongere Mwami guturisha imitima yabo. Izina rye rihimbazwe, kandi izina rye rishyirwe hejuru. Byose buko ushaka no kushima, ni mu izina rya Yesu Kristo bisabye nizeye, amen. Ndabashimiye mu izina rya Yesu Kristo. Weho watangiye iyi video ukaba uyisoje, Imana iguhereza umugisha, kandi birashoboka ko ari wibagiwe nanone gukora bya bindi nakubwiye ntangira, ntago yagize ukanda subscribe, yikandeho, ntaco bitwaye. Kora like, twereke kwa dukunze, commentaire yawe tuba tuyikeneye, inama zawe nazo turazikenera rwose, ifatanye natwe. Hanyuma mbifurize kugenda turi gusatira iminsi yo gusoza uyu mwaka wa 2025 twinjira muri 2026. Mbifurije rero, kandi nzagenda nkomeza kubifuriza gusoza umwaka neza no kuzatangira undi mwaka neza, kandi mbifuriza ko twakomeza kugira intego, twakomeza kwirengagiza Imana dusenga. Ibyo byose birakenewe ko dukomeza kuba hafi y'Imana, kugira ngo ibigeragezo by'isi ntibikomeze kuduherana. Rero Imana ibahereza umugisha, kandi Imana ibiteho. Turabakunda hano ku Rurembo TV. Shalom shalom.